indangagaciro ni nyinshi, ariko ndifuza ko twasangira imwe gusa, ikibazo cya character. Ubundi kugira ngo umuntu abe inkotanyi nyankotanyi agomba kuba ari we. Wahura na Bamporiki ugasanga ni Bamporiki mu gitondo, saa sita ni Bamporiki, nimugoroba ni Bamporiki, muri biro ni Bamporiki, iwe ni Bamporiki, muri church ni Bamporiki, no mu buriri ni Bamporiki nyine nta hinduka. Ikibazo gikomeye turi kugira, ariko inkotanyi zakemuye tugomba kuvoma mu nkotanyi, ni ukuba twebwe. Hari ikibazo maze iminsi nita 4 in 1. Ugasanga umuntu afite character enye muri we. Mu gitondo n'umusirikari, saa sita n'umupasiteri, nimugoroba n'umwubatsi, yagera nijoro akaba umunyapolitike. Uwo muntu kumujera biragoye, uwo muntu kudiringa nawe biragoye. Numushyira no mu kazi, uzamushyira mu kazi ari umunyapolitike. Nibucya mu gitondo usanga ari gucuruza isima. Uyu munyapolitike se? Nibigera mu gitondo usanga yashinze urusengero. Bavandimwe nkotanyi, nsoreze ku kintu cyo gusaba ngo ba wowe nanjye mbe ngewe. Hari ikintu cyagiye gituma abantu, amateka mabi inkotanyi zituvanamo yagiye atuma abantu bashaka kwishushanya n'abandi. Umuntu yakuriye Nyamasheke ariko yagera i Kigali ugasanga ngo ni umusajya, ngo ni musajya. Musajya. Noneho arashakira ubuzima mu musajya, kandi inkotanyi zaratanze umurongo wo kuba abanyarwanda ko biduhagije. Umwana akaza kiga muri Kriste, hano hize umwana w'umuhungu witwa, nkunda kumutangaho urugero twarabiganiriye, witwa Hacineza, akagira ikibazo gikomeye cyane cyo gusana se. Murumva ukuntu umuntu agira ikibazo cyo gusana se? Ubundi udasana so uteza ikibazo mu muryango. Ariko amateka yacu hari abantu basana base bitewe n'ibyo base bakoze, bikaba bibiciye umurongo. Inkotanyi zatanze umurongo, umwana w'inkotanyi agomba gusana inkotanyi, umwana w'u Rwanda agomba gusana n'u Rwanda. Mu mateka yacu hari ubwo umuntu agira ikibazo cy'uwo basa. Yararwaye yigaga hano, Kriste imwishyurira miliyoni 5 bagiye kumubaga, afite ikibazo cy'impyiko. Ariko ise yarafungiye cyangwa baramubwira ati shatse nakubwiye ko bazakurangiza. Iyo operation igiye gukorwa n'umusirikare mu majoro w'Ikanombe ntabwo uzayivamo. Ndamufata arananira, ndamwinginga, mushyira leta inyumba twicara kuri Meridi. Inyumba aramubwira mva wa mwana we, n'ubundi iyo ndwara ufite izakwica. Aho kugira ngo ikwice, genda izo nkotanyi zikwice, urabuguye mu maboko y'abasirikare. Aragenda bamukorera operation arakira, Kriste yishyura miliyoni 4. Ariko umwana agahorana ikibazo cy'iki cyo kumva ko asana se. Maze wasanande wakubyaye ko ari uwo. Dukwiye gutekereza ko muri iyi system inkotanyi zubatse, tukizera ko ikigwari ubwo ni cyase w'umuntu gishobora kwibaruka intwari ivukiye muri system nziza y'inkotanyi. Ibitari ibyo abantu bazahora bashaka gusa n'abandi, nicarane na muze gasamagera ari inkotanyi yindi, ariko burya mu byifuzo byanjye abantu batabona, mpora nifuza kuba nasana gasamagera. Kandi mfite umumaro wanjye, nsa gutya, ndeshya gutya, ngana gutya, nta wundi muntu uzawumara, kuko nta wundi muntu witwa Bamporiki uhari. Turwane kuri character. Turwane kuri character. Hano higeze kubera casting muri iki kigo. Bashaka turi gukina filime yitwa Kinyarwanda. Bashaka umuntu ukina kuri barriere y'Inyamirambo ari umuhutu, abantu barabura. Bariruka ati twebwe mudizini. Abatipe batereka twishakire ikinyamerika cy'ikinwari, kuko urumva ibinwari by'ibinyamerika harimo ibisa n'ibihutu ko ya character yane. Barajya kumushaka baranamubona. Agiye kuza arabaza atari ko mu Rwanda haba McDonald's ni bana bagira za fast food, basanga ntayo. Ati sinshobora kujya mu Rwanda. Umuntu aza kunganiriza atari ko kuyu utanga ubuhamya ukavuga ko niwe wanyu barabahutu, ukavuga ko nyine uri umunyarwanda ariko ukomoka mu bahutu. Ati riya rore ntiwajya kwikora kukina n'amafilime, ndazi Nyamirambo ariko ni hano twakoreraga casting barantoranya. Ariko urumva iyo abantu bashaka umuntu umwe muri umwe, casting yanjye ntiyanagoranye, bahita bantoranya. Ariko iyo abantu bagifite ka kantu ko kuvuga ngo nsana runaka, abantu bakubwira wagiye nko gutanga ubuhamya ahantu bibuka bati Bamporiki rero uvuga neza, ariko mu gitero cyaje iwacu hari umuntu musa. Ubundi cyo ni igikomere, ariko ndababwiza ukuri ko iby'inkotanyi zasetinze bituma umuntu abirenga byose nyine ukaba wowe. Cyari umuntu musa. Icyo gihe rero nagiye muri Amerika muri festival ikomorwaho, bashyizemo iyi filime, ako kantu kakimbamo
umuntu yambwiye ngo hari umuntu dusa nkumva yakoze kuki ndasa n'inkotanyi. Amateka rega amateka ubwo 59 hari abasaga n'amateka 59. Iyo ibintu bihindutse hari abantu basa n'amateka ari n'abadasa nayo. Ariko inkotanyi zo zazanye igisubizo kiranye ngo ba proud yo kubura umunyarwanda uri n'inkotanyi, ibyo ugomba gukora uzabikora ntawe uzabikubuza. Ako gakomere kanje nanjye karangiriye muri festival ya Indianapolis muri Heartland Film Festival. Bashyizeho film abantu barayireba batanga ama award ya best actors, ubwo nari umukinnyi. Baraselekisiona bagera muri 5 nsigara muri 5. Batoranya wa mbere barantoranya. Ngi imbere mu bazungu bakubye nka mwishuro ntabara ngiye gufata igikombe. Noneho ntabwo nari nzi 100% icyo bampereye igikombe. Umuzungu kazi mu cyongereza gihanitse cyiza, abantu bose batuje, aravuga ngo you know the reason why this guy is getting award. Abantu baraceceka. Bafate ishusho yanjye bayishyira kuri screen ndi kwagitinga nkingura igipango ahantu Nyamirambo. Ahita avuga ngo his face, ubwo yavugaga ngiye, his face is amazing on screen. Amateka hari ubwo tubeshya uko wavutse, si shuwa ya mama wawe, si shuwa ya papa wawe, uri umunyagihugu nuko wavutse. Hari ubwo icyo utekereza ko kikubabaje ariyo mahirwe yawe. Yo ntaza kubasa gutya ibihumbi 30 by'amadolari bambaye sinari kubizana. Ubu ndi proud yuko nsa, ndi proud. Story yanjye y'igikomere cyo kuvuga ngo nsa na data wacu wafunzwe imyaka 18, nsa nabo batipe bakoze amahano bitewe n'uwo bagiye inyuma. Inkotanyi zamfashije kuyavamo, zica umurongo utuma nyavamo. Nanjye zanzanye hano nza ndi inkotanyi ngufite icyo gikomera kireke tujye muri iyi transformation, twubaka igihugu, tuzaraga abana igihugu kizima. Muramenye amateka y'iki gihugu arimo abagabo babiri. Arimo umugabo witwa Habyarimana ufite ideology akomora ku bantu ntari bujye kurondora. Akabamo n'inkingi twegamiye umutoza w'ikirenga Kagame. Aya mateka zamara igihe kinini cyane. Reka mbasaba ikintu mwitondera. Muramenye mutajya inyuma y'umutware utari wo mu gihe cyanyu. Murakoze.